Ndagusuje wowe nyumva aho uri hose. Nsuje abakozi b'Imana dukorana ku rusengero rwa Assemblies of God mu rwa Yesu ariya munsi y'isoko rya Huye. Ndabasuje mwese abayobozi b'amatsinda, ndabasuje abaririmbyi, ndabasuje worship team, ndabasuje imbaraga z'umusaraba, ndabasuje ijambo ry'agakiza, ndabasuje abayobozi mwese ndabasuje. Yesu abaho umugisha. Namwe mu nyumva abari i Kigali, abari mu Rwanda hose ndetse n'abari muri Amerika, mwese ndabasuje. Nsuje nawe Rachel, ndagusuje nawe Fabien uri muri China, n'aba Didier bari muri USA, mwese ndabasuje aho muri hose ku isi. Mwese bene data ndabasuje mu izina rya Yesu. Rero ijambo ry'uyu munsi ku itariki ku iki cyumweru ryerekeranye no gukomeza Uwiteka mu gusenga, cyangwa se gucigatira Imana, cyangwa se gufata Imana nturekure kugeza igihe ubonye icyo uyikeneyeho kandi wakibona nabwo bakomeza, kuko ibyo agufitiye Yesu Kristo ni byinshi. Kwa kundi Paulo yavuze ngo siga ibiri inyuma nkafata ibiri imbere, ngo kugira ngo mfate ibyo Kristo yamfatiye. Rero ni ngombwa cyane mw'iki gihe, cyane aho insengero zitari guterana, aho abantu bataza mu materaniro, aho abantu bagomba kuguma iwabo bagasengera mu mago yabo, aho hantu uhumve neza n'ahantu hakomeye kandi ni ahantu utagomba kurekura. Abafashe Imana rero bakaba baracigatiye, ni mukomeze. N'abandi rero mukijenjetse, mufate, mukomeze, mucigatire, ntimurekure. Intego y'icyigisho cyanjye uyu munsi wa none, ndashaka kuza kubona yuko noneho ubaye mu Kristo wimbitsemo, ufashe Imana, uyicigatiye, uyikomeje, uko byagenda kose nturekure. Haleluya. Reka rero turebe abatubanjirije, tubafateho ingero, kuko mu bihe bikomeye bagiye bagaragaza uburyo bimbitse, bashikamye mu Mana. Turabona sogokuruza Abrahamu, nk'uko dusoma ijambo ry'Imana mu Itangiriro ibice 18 umurongo wa 23 kugeza kuri 32. Abrahamu yumvise ko Sodomu iri burimbuke. Amaze kumva ko Sodomu iri burimbuke, yahise atekereza mwene se Loti n'umuryango we. Nibo yahise atekereza, ariko abatekerezanya n'abaturage bari batuye Sodomu. Noneho niyo mpamvu yavuze ati reka nsenge. Yari yagize amahirwe kuko yarabonye abamarayika baje, ngo marayika w'Imana aje, ngo baje bamubwira ko bagiye kurimbura Sodomu. Noneho rero we yavuganaga nabo amaso ku maso, mu yandi magambo yavuganaga n'Imana amaso ku maso, kuko nyine ngiye twita teofani ni igihe marayika w'Imana yigaragaje nk'umuntu, cyangwa se Imana yigaragaje nk'umuntu, iyo tubyita teofani. Noneho rero Abrahamu arasenga, arababwira ngo mumbabarire mwo kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Maze ngo Imana iramubwira ngo abo bantu nihaboneka abakiranutsi uvuga ko ari 50, ntabwo bishoboka ko Uwiteka yarimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Maze noneho rero 50 barabura, agera kuri 45 nabo barabura, avuga 40 nabo barabura, avuga 30 nabo barabura, avuga 20 nabo barabura, avuga 10 nabo barabura. Arekeraho. Ariko nubwo arekeraho,
by'ukuri yarashubijwe, kuko Uwiteka arebye umutima we abona ko mwene se wabo Loti amubabaje cyane. Mbese yasiganye intimba ko mwene se wabo Loti, mbese Loti n'abana be n'abakobwa be babiri, mbese n'umugore we, byari bibabaje cyane Aburahamu. Maze Imana bituma ivuga ngo nubwo utakomeje kuvuga amagambo menshi, nubwo utakomeje gusenga, ariko menye neza ko ikikuri ku mutima ari mwene so Loti. Nuko Imana niyo mpamvu yahise isanga Loti Sodomu n'i Gomora, iramubwira ngo imuka genda, kuko hano hantu hagiye gushya, gutwikwa n'umuriro. Loti n'abakobwa be babiri baragiye, gusa ikibabaje ni uko bari babwiye ngo ntimurebe inyuma, ariko umugore wa Loti yibuka i Sodomu, arahibuka uko hameze, yibuka inka ahasize, yibuka amashyo ahasize, arahagarara areba inyuma, ngo ahinduka inkingi y'umunyu, ngo na bugingo n'ubu. Rero reka nkubwire, mu gihe ukomeje Imana mu gusenga, kura umutima ku by'isodomu, kura umutima ku byo wasize mu byaha, kura umutima kuri ba basore basize Sodomu, kura umutima kuri ba bagabo basize Sodomu, kura umutima kuri za nzoga wasize Sodomu, kura umutima kuri ya ruswa wasize Sodomu, kura umutima ku bintu byose bibi bya bindi wasize i Sodomu. Kandi nturambirwe cyangwa urebe inyuma, komeza imbere, kuko ubundi umuntu iyo ashaka kureba inyuma ubusanzwe arahagarara, iyo ashaka kureba neza ubusanzwe arahagarara. Hari igihe rero wahagarara ukareba inyuma, ugahita uherayo, ugahita upfirayo mu byaha. Kura umutima i Sodomu. Muka Loti yarahagaze arareba i Sodomu, ahita ahinduka inkingi y'umunyu. Kura umutima i Sodomu. Niba ushaka gucigatira Uwiteka, ntabwo byakunda mu gihe umucigatiye, mu gihe umufashe, mu gihe umusenga, mu gihe uri focused, kandi ngo urebe i Sodomu. Ntibishoboka, ntibigendana. Niwareba i Sodomu, niwahagarara ngo urebe i Sodomu, kandi ngo uvuge ngo uri mu masengesho ufashe Uwiteka, urashaka ko ari icyo gukorera. Vana amaso i Sodomu. Ndakubwira ngo vana amaso i Sodomu, vana amaso mu byaha, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Dukomeje kureba uburyo ushobora gukomeza Imana mu masengesho, tureba Mose avuye ku musozi, amazeyo iminsi 40. Yaraje asanga Aroni assistant wiwe, Aroni umufasha we, Aroni umufasha umurimo. Ntabwo uvuga umufasha nk'umugore, ahubwo yari umufasha we, yari assistant we, mbese yari amwungirije iwe. Ngo yasigaye aremera Abisirayeli ikimasa cya zahabu, mbese bikuyemo amaherena, bikuramo ayo bari bambaye ku matwi, ku mukondo, mbese ya zahabu yose, ngo yakoramo ikigirwamana gifite ishusho y'ikimasa. Noneho batangira kugisenga. Kubera ko batangiye kugisenga, mbese bategereje Mose, baramubura. Maze rero baravuga ngo ko Mose twamubuze, tukaba twaramushatse tukamubura. Mose ko yadutaye, twaramubuze, yagiye. Nuko baravuga ngo batireka twiremera Imana, kuko Imana ya Mose twarayibuze, kandi twagomba kuyibonera muri Mose. Ubwo ngubwo nyine nibwo Aroni yabaremeye ikimasa mu izahabu, baratangira baragisenga. Kandi Mose yari kumwe n'Uwiteka, yafashe Uwiteka, bari gusabana. Uwiteka ari kumuha amabwiriza n'amategeko. Aya Abisirayeli bari guhabwa amabwiriza n'amategeko. Nuko ubwo igihe yari amanutse ku musozi azanye amategeko,
asanga nabo barashishikaye bariho bararamya ikigirwamana. Ubwo byagenze gute? Mose yarababaye cyane. Bibiliya iratubwira ngo yikubise hasi yubamye, ngo arongera afata iminsi 40 asenga. Yongera afata iminsi 40 asenga. Ubwo byose hamwe byabaye iminsi 80. Kandi iminsi 80 bivuga iki? Bivuga amezi 2 n'iminsi 20. Urumva igihe yasenze ngo aryamye hasi ababaye cyane. Wowe usenga iminsi 10, iminsi 5, iminsi ngaho kuvuga waciye agati. Ariko reka nkubwire, yasenze amezi 2 n'iminsi 20. Arasenga, aracigata, arakomeza, arafatisha, yije musabane n'Imana. Hari ibintu rero byakoretse shaho, reka mbikubwire, hari ibintu byakoretse bikomeye cyane. Ubundi Imana yari yagambiriye kumaraho Abisirayeli kubera ibigirwamana batangiye gusenga. Kubera amasengesho ya Mose, Imana yababariye Abisirayeli. Iravuga ngo ndababariye, ariko Aroni we kubera iki gikorwa yakoze, kuko ari we yoye ibi bintu bibi, ndamwica. Ariko kuko yari afitanye ubusabane n'Imana, ngo Mose yikubita hasi arasenga, aravuga ngo Mana babarira Aroni, mubabarire. Imana yemera kumubabarira kubera amasengesho ya Mose. Ariko hari icyo Mose yakoze afite umujinya w'umurandura nzuzi. Nyuma hari ikintu yakoze cyiza nshaka kukubwira. Ku murongo wa 21 aho mu bice 9 byo gutegeka kwa kabiri ibice 15 umurongo wa 21, umurongo wa 21 haravuga ngo kandi nenda ikimasa mwaremesheje na cyaha cyanyu, ngo ndagitwika, ndagisekura, ndagisya, ndakinoza, gihinduka ifu. Iyo fu nyiminjira mu kagezi kamanuka kuri wa mugezi. Urumva ibintu yakoze? Urumva umujinya yari afite, umujinya icyaha bakoze. Ngo icyo kigirwamana ngo yaragifashe aragitwika yumva ntabwo bihagije, aragisekura yumva ntibihagije, aragisya yumva ntibihagije, arakinoza gihinduka ifu. Ifu imeze nk'ifarini. Tekereza gusya zahabu ikahinduka nk'ifu y'ifarini. Ngo arangije ngiyo fu ayiminjira mu kagezi, mu mazi, ngo kamanuka ku musozi. Kandi amazi amanuka ku musozi aba yihuta cyane. Urumva ako kagezi rero katwaye iyo zahabu. Tekereza, ntiyarebye yuko ari ubundi zahabu ingana n'ikimasa iba ari nyinshi cyane, nyinshi cyane. Rero yarayiseye, arajugunye. Ntabwo yigeze yita ku gaciro kayo. Ntuzite ku gaciro k'icyaha, ntuzite ku gaciro k'icyaha. Ugomba gusengana ubwiyemezi n'ishyaka ryo mu rwego rwo hejuru mu izina rya Yesu, ngo ushikuze ibyawe Satani yakunyaze. Ugomba gusengera bene data bamaze gucika intege nk'uko Mose yasengeye Aroni. Nawe ugomba kubasengera. Uko abantu bagenda bacika intege ubu ngo kuko hatakira amateraniro bakagenda bacika intege, ugomba kubasengera ukabazamura nk'uko Mose yazamuye Aroni nubwo yari yakoze icyaha. Nubwo icyaha rero urimo ubona ko kikumereye nka zahabu, ugomba kugitwika, ukagisekura, ukagisya, ukagita kure aho utazongera guhura nacyo ukundi mu izina rya Yesu Kristo. Ndakubwiye ngo icyo cyaha ubona kimeze nka zahabu ugomba kugitwika, ukagisekura, ukagisya, ukagita kure aho utazongera kukibona. Rero iri jambo rwose niryawe rirakureba. Icya gatatu nakubwira nuko mu gukomeza amasengesho dushingiye ku itangiriro ibice 32 umurongo wa 23 Yakobo atashye n'iminyago yose n'ibintu byose yakuye
yakuye kwa nyirarume, ngo atashye yazanye imitungo ye n'abagore be, afite ubwoba bwinshi cyane kubera Esawu. Ariko kubw'umugisha ngo aza guhura n'umugabo, biravuga ngo ahura n'umugabo, ngo yaje kuba, ariko uwo mugabo Yakobo yaje kumubaza izina rye aramwihorera, kuko yari amaze kumubwira ko ari Imana. Kuko ku murongo wa 29 aho ngaho nyine muri Itangiriro ibice 32, murongo wa 29 baravuga ngo kuko amaze kumukiranya, ngo uwo mugabo yaramubwiye ngo ntukitwa Yakobo kundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana ugakiranya n'abantu maze ukanesha. Muri make by'ukuri yakiranije Esawu, akiranya n'Imana ku bwa favor, kujya ku bw'umugisha w'Imana cyangwa ku bw'ubuntu bw'Imana, agaragara nk'unesheje. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo ku 31 ngo Yakobo yita aho hantu Penuel, aravuga ngo ndebesheje Imana amaso sinapfa. Icyo nicyo gituma mvuga ko uwo mugabo bakiranye yari Imana. Uwo mugabo rero yari Imana, kandi koko Yakobo yahawe umugisha yitwa Isirayeli, maze kandi yaje kwiyunga na mwene se Esawu. Cyo dukuyemo hano rero ni giki? Senga Imana nturekure utabonye umugisha, nubwo wanyuze mu bibazo byinshi byatewe n'uburyo wakoze ibintu mu gihe cyashize, nubwo wahuye n'ibibazo bikomeye cyane, senga Imana nturekure, Imana iraza kuza kuguha umugisha. Icya kabiri, wiyunge na bene so wahemukiye, nk'uko Yakobo yiyunze na Esawu. Yari yaramuhemukiye by'ukuri, ariko biyunze nawe, ibintu birongera bigenda neza. Muri make rero, ku cyigisho nakwigishije, ndashaka kukubwira ibi bintu uko ari bitandatu. Kura umutima Sodomu n'ibyaha. Kura umutima mu cyaha, nubwo cyaba kikuryoye cyaba kikuzanira inyungu, kivaneho umutima. Kandi reka guhagarara, komeza urugendo. Nubwo guterana kwahagarara, ubu Kristo n'imirimo yabwo irakomeje, kandi amateraniro yo mu nzu no mu rugo arakomeje. Terana n'umuryango wawe, usengene n'abana bawe, ushaka Imana, ukomeze imirimo y'Imana, kuko imirimo y'Imana yo irakomeje. Urekure n'ibyawe, bikora umurimo. Ikindi, sengana ishyaka yo mu rwego rwo hejuru. Sengera bene so cyane kugira ngo batagwa. Ubu bantu batangiye kugwa, kuko hari abantu bari babeshejweho n'amateraniro. Basengere rero cyane. Ikindi, iyunge na bene so wahemukiye. Reka dusenge. Subiramo aya magambo maze dusenge. Vuga: Mwami wanjye Yesu, mfashe gukura umutima Sodomu n'ibyaha. Mfasha guhagarara, nkomeze urugendo, ko nubwo guterana byahagarara, ariko sinzareka guterana nawe no guhura nawe, ndetse no guterana nawe mu muryango wanjye. Mwami Imana, shyira ishyaka muri jyewe ryo mu rwego rwo hejuru. Kandi Mwami Imana, ndasengera bene data batagwa, kandi ufashe kwiyunga na bene data n'abandarahemukiye. Kandi Mwami, umugisha. Urakoze kunyumva, ni mu izina rya Yesu, amen. Reka ngusengere. Mwami Imana uri ku ngoma, nsengeye umuntu wese ukurikira rino jambo, musabiye umugisha mu buryo butangaje, kandi musabiye gukomera mu ijambo ryawe no guhagarara shikamye. Ubabarire buri muntu wese wihannye, kandi ufashe ingamba zikwiriye. Urakoze Mwami Yesu kubikoze kandi kubyumvise. Sanga bene data barwaje iki cyorezo cya coronavirus kugira ngo bakire, kuko mu mitima yacu twizeye ko ukiza indwara. Ufashe China, ufashe Europe, ufashe America, ufashe Africa, ufashe u Rwanda rwacu, kugira ngo abantu bose babe bazima
mu izina rya Yesu, amen.